Bajya bavuga ngo umuntu abasha kumenya iminsi amaze, ariko burya ngo nta muntu ujya ubasha kumenya iminsi ashigaje ku isi. Nibyo koko, ubyumvise neza. Gupfa k'umuntu ndetse akibagirana ni ibintu byoroshye cyane, ariko se gupfa usize inkuru mbi imusozi si ikibazo gikomeye cyane? Reka twe kuvuga ibya nyuma y'uko upfuye, ariko se mu gihe uriho nabwo ubanye nabi n'abantu, byo si ikibazo gikomeye cyane? Wihita wihutira kureba ku bakwanga gusa, ahubwo wetekereza ku bibazo uteza. Nta gushidikanya rero, ibi bintu ukora bigatuma buri muntu wese akwibazaho, akabona kuri ikibazo mu bandi. Ibyo bizatuma abantu batakwiyumvaho, ndetse na nyuma y'uko upfuye umuryango ugasigara wibazwaho gusa. Ariko nanone niba wageze aha ngaha, hari ibintu bigiye guhinduka. Mu isomo ry'uno munsi tugiye kurebera hamwe ibintu bigeze kuri bitanu wakora ukarushaho kubana n'abandi bantu amahoro. Uraza kumenyeramo uko wabana n'abandi bantu neza, ndetse no mu gihe udahari bagasigara bagutekerezaho cyane. Icyo usabwa ni ugukanda like kuri ino video niba wahageze. Ikindi kandi, niba uri mushyashya, turakwakira kandi tuguhaye ikaze. Umuntu mushyashya ni umuntu uba utaramanuka gukanda subscribe. Niba utarakanda subscribe, uyikande kandi ubuke gufungura inzogera kugira ngo buri kiganiro cyose gitambutse aha ngaha ujye ubasha kukibona kandi ukibonere ku gihe. Njye mugiye kubana muri iki kiganiro nk'ibisanzwe nitwa Rukundo Damas. Ku ikubitiro, ikintu cya mbere ukwiriye kwitoza kuba wakora ni ukuba wagerageza kubaha abandi. Muri ubu buzima nta muntu n'uyu n'umwe ukunda kuba yasuzugurwa. Niyo mpamvu ukwiriye kwitoza kuba wagerageza kubaha abandi, ndetse ukabubaha mu bikorwa ndetse no mu magambo. Iyo ugerageje kuba wabubaha, nabo bagerageza kuba bakubaha, ndetse bikaba byatuma mubana neza cyane. Niba uri umwe mu bantu bageragezaga kugenda basuzugura abandi bantu, uyu munsi ubihagarike, ugerageze kuba wabubaha, maze urebe nyuma y'igihe gito ngo nawe uragira inshuti nyinshi kandi zikubaha. Ikindi kintu ukwiriye kuba wakora, aricyo cya kabiri, ni ukugerageza kumva abandi mbere y'uko ujya kubasubiza. Hari ukuntu usanga umuntu nagiye akigira umuntu wa danger, ndetse akigira umuntu uzi ibintu cyane, ku buryo nyine ari wa muntu abantu batangira kubwira ikintu agahita atangira gusubiza ako kanya, atarumva n'icyo abantu bashatse kuvuga. Ariko burya muri ubu buzima ni byiza ko wagerageza kumva mugenzi wawe mbere y'uko ujya kumusubiza, kuko bigaragaza yuko uri guha agaciro ikiganiro muri kugirana, ndetse ibi ngibi bigatuma akubaha ndetse cyane. Ikindi kandi, bituma mubasha kuba mwakirinda amakimbirane yagaragara hagati yanyu, ndetse bikaba byatuma mubasha kumvikana. Atinze, reka twerekeze ku kintu cya gatatu. Icya gatatu ni ikintu ukora ndetse n'ejo hazaza bikazakugira umumaro, cyangwa se abagukomokaho bikazatuma babasha kubaho mu buzima bwiza. Ni ukugira umutima mwiza wo gufasha. Iyo ugaragaza umutima wo gufasha abandi igihe bafite ikibazo, bituma bagukunda ndetse bagakunda kubana nawe. Utajyaga ugira umutima wo gufasha abandi, ukagaragara nk'aho uri nyamwigendaho, ndakubwiza ukuri yuko ukwiriye kuba wabihindura none ahangaha, kubana n'abandi neza, ugira umutima wo gufasha. Tugende ku cya kane. Ukwiriye kwirinda kugira amagambo mabi, ndetse n'amagambo yo gusebanya ndetse no gutukana. Menya ko amagambo mabi ashobora kuba yababaza abandi bantu, ariko nanone umenye neza ko amagambo yubaka atuma abantu bakwiyumvamo ndetse bakakwishimira. Icya gatanu ni ukubabarira ndetse no kwihangana. Sosiyete waba ubarizwamo cyangwa se famille, birakwiriye ko wagira uyu mutima. Iyo wiga kubabarira ndetse ukiga no kwihangana, bituma abantu benshi bakwiyumvamo. Ikindi kandi, bituma umubano wawe n'abandi uramba. Turi gusoza, menya neza ko umuntu wubaha abandi, akavuga neza kandi afite umutima mwiza, akunda kugira inshuti nziza ndetse no kubana n'abantu bose neza. Nimba uri umwe mu bantu bifuza kuba babana neza n'abandi amahoro, nizere ko kino kiganiro gikuyemo isomo rikomeye cyane. Akoze cyane niba twabanye. Wibuke gukanda like kuri ino video kugira ngo uzabashe kubana natwe mu kindi kiganiro kizakurikiraho. Ikindi kandi, niba uri mushyashya, nizere neza ko wamaze gukanda subscribe kugira ngo ye kuzajya hagira ikiganiro kimwe gitambuka ngaha kizajya kigucika. Ese wifuza ko ari iki twazakubwiraho mu kiganiro kizakurikiraho? Twandikira aho ngaho muri comment, tubwire icyo wifuza ko twazavugaho muri video iza gukurikiraho. Bye, ndabakunda kandi mwakoze kubana nanjye. Ngiye ari Rukundo Damas. Reka duhurire mu yindi video.